ni inama ihurije hamwe abayobozi b'uturere, abayobozi b'intara n'umujyi wa Kigali ndetse na za minisiteri zifite aho zihuriye n'imishinga itandukanye mu nzego z'ibanze igamije iterambere ry'ubukungu ndetse no kuzamura imibereho myiza y'abaturage. Ni ku nshuro ya mbere iyi nama iteranye kuva hatangira manda nshya y'abayobozi b'inzego z'ibanze. Bamwe muri bo bavuga ko iyi nama ije ikenewe kuko izabafasha kungurana ibitekerezo ku kwihutisha gahunda nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame yemereye abaturage muri iyi myaka irindwi. Ubu mu mujyi wa Kigali hari imihanda ingana n'ibirometero 15 dushaka kugira ngo tube twarangije muri uyu mwaka, ndetse tunizera ko iyo mihanda izanakoreshwa no mu gihe cya cogamo. Dufite amateme arimo yubakwa mu buryo bugezweho bufasha kugira ngo ayo mateme abe ari amateme akomeye yitaweho cyangwa se yakorewe inyigo bitewe n'uburemere bw'ibinyabiziga bigomba gucaho, ndetse hanarebwe n'ingano y'amazi aca kuri ayo mateme. Harimo Nyabugogo, harimo ndetse n'ikiraro kiri hano Kimicanga. Cya mbere ni uko akarere kacu uyu munsi ni akarere kayingayinga umurwa mukuru w'igihugu cyacu. Ibyo bifite icyo bisobanuye cyane cyane mu iterambere ry'ako karere, ndetse n'inyungu tubifitemo nk'ako gaciro akarere ka Mangaka. Dufite koko ibyo tugomba kugeraho muri 2024 nka NST1, haba muri ayo mazi, haba mu mashanyarazi, haba mu mihanda, haba mu buhinzi, ndetse muri rusange mu bukungu, ndetse n'izindi sekiteri z'ubuzima. Ibyo rero twasangiza bagenzi bacu, mu by'ukuri ntago turagera ahashimishije, ariko uyu munsi Muhanga turishimira aho tugeze. Ndavuga nka Gicumbi by'umwihariko, ni akarere k'imisozi miremire, akarere kiganjemo ubuhinzi. Rero ibyo turagarukaho by'umwihariko ni ibijyanye n'imihanda, aho dukeneye imihanda ikomeye, kuko indi mihanda yose dukora yidashyizwemo, yidatsindagiwe, itabaye kaburimbo yangirika vuba. Byumvikana ko bigomba kujyana n'ibiraro, ariko nanone nk'akarere kari mu buhinzi bwinshi n'ubworozi, hari ibibazo by'ibindi bijya bihuramo n'ubuhinzi, cyane cyane yenda aho twagiye duhura n'ibibazo bijyanye n'isuri. Nubwo hari ingamba nyinshi dushimira Leta ziri hariya zidufasha gukemura bimwe, ariko harimo ibyo turaganira bijyanye n'imbuto, guhuza ubutaka. Muri iyi nama hitezwe ibisubizo n'ingamba zizafasha kuzamura igipimo cyo kwihaza mu biribwa, kuzamura igipimo cy'ikoreshwa ry'inyongeramusaruro, kurushaho kwegera abahinzi n'aborozi no kubaha ubumenyi mu byo bakora n'ibindi. Harimo kandi kwihutisha ibipimo by'abaturage bagerwaho n'amazi, amashanyarazi, abakoresha gaze na rondereza zikoreshwa ibicanwa bike, ingamba zo gusigasira ibikorwa remezo byubakwa buri mwaka, gukemura ibibazo by'ingurane n'ibindi. Harimo kandi kunoza imitunganyirize y'ibyanya byahariwe inganda, gushyiraho ingamba zihuriweho zo kubahiriza amabwiriza y'ubuziranenge bw'ibicuruzwa, gahunda yo gutangiza inganda ntoya zitunganya umusaruro w'ubuhinzi n'ubworozi zigatanga n'akazi. Hari kandi ingamba ku bibazo biterwa n'imishinga itangira itinze, imishinga idindira, imishinga ikorwa hashingiye ku nyigo zakozwe nabi cyangwa zidahari. Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu Gatabazi Jean Marie Vianney yavuze ko guhuriza hamwe aba bayobozi n'abaminisitiri batandukanye bizafasha kuganira ku bibazo bibangamiye n'imibereho y'abaturage, ndetse banashakira hamwe icyakorwa kugira ngo ubukungu bw'igihugu bukomeze kwiyongera kandi n'amahirwe ahari mu nzego z'ibanza byazwe umusaruro. Tuzarebera hamwe noneho na bya bindi bibangamira imibereho myiza y'abaturage, tubyita mu cyongereza human security issues, birimo bijyanye n'aho gutaha, kuba bafite amazu yo gucuma, amacumbi yo kubamo, kuba bafite ubwiherero bukwiriye butunganye, kuba bafite isuku ku mubiri, bafite isuku mu ngo zabo, n'ibindi byose bijyanye n'ubuzima bwabo bwa buri munsi. Hanyuma tuzanarebere hamwe noneho ibijyanye n'imibereho myiza y'abaturage muri rusange, birimo ibyo abaturage bakorerwa biri muri VUP, ibyo bahabwa nk'inkunga z'ingoboka, ibyo bahabwa nk'amafaranga yo kubafasha gutangiza imishinga mito n'iciriritse, financial support, ibijyanye no guhanga akazi muri VUP hirya no hino mu gihugu kugira ngo urubyiruko rubone akazi rushobore kuba rwakora. Tuzanagana n'ikibazo cy'isuri imaze igihe itera ibibazo mu gihugu cyacu, tugishakira igisubizo. Izi ngamba zizafatirwa hano, abayobozi b'uturere bose bahari, abagavana bahari, inzego z'umutekano zihari, twahuye bazajya kubishyira mu bikorwa ku buryo bworoshye. Gahunda ya guverinoma y'imyaka irindwi yo kwihutisha iterambere NST1 iteganya ko mu mwaka w'2024 ibikorwa byinshi bizaba byagezweho 100%, birimo nko kugeza ku baturage amashanyarazi, amazi, ndetse no kwegerezwa ibikorwa remezo bitandukanye. Iyi nama byose ikazabisuzuma uburyo bizagerwaho ko byateganijwe. Jean Paul Turatsinze, Televiziyo Rwanda, i Kigali.